ngo byuka nimuke ibintu aterera hanze we yarakubwiye ngo byuka wimuke yabikubwiye sangaye hari mu gitondo cyangwa hari nijoro nani zijoro tibyuka wimuke bivuze ngo yimura abantu saa 8 zijoro ubwo twese yaduhaya amapiriyave ameze nk'umusazi mu mutwe urabyumva je wasanze nicaye afata intuzeye abararinte arabinteye afite numuhini naza munamufite naza ariko mumufate kuko ibi ngibi ni ibintu bigize mukomeje kudukurikirana umunsi ku munsi ahangaha ni mu kagari ka Rwampara ndibaza ka Rwampara tuhasanze rero igikorwa kigayitse ndetse kinateye ubwoba uyu muntu arahohotewe mu bigaragara amahoro mahoro hanyuma uri kuvirirana ndabona uvirirana maraso iki ijisho ndabona basa naho bari kuyemo bigenze bite ko uyu mugore tubona yari arimo aterana amabuye umuntu nye ni igipango twakodesheje twebwe twaraje turahaba turishyura sibyo bose wanje yari ahari tumaze kuyishyura je ndamukorera sibyo nk'umukozi wiwe sibyo noneho mu nyuma arambwira ati zuntwarira umwana ku ishure umwana namutwara nkamutwara ndamuteruye nkamugarukana sibyo noneho jewe ejo bundi araza ambwira ati va mu nzu warupanzemwo uze ndaguha inzu ndaza ndayijyamwo ndayimazemwo iminsi ibiri saa 8 abarambyuye ngo byuka nimuke ibintu aterera hanze we yarakubwiye ngo byuka wimuke yabikubwiye sangaye hari mu gitondo cyangwa hari nijoro nani zijoro tibyuka wimuke bivuze ngo yimura abantu saa 8 zijoro ego noneho jewe ibintu byose bamaze kubita hanze jewe ntori bage yiwanje njya kwaka amacumbi none se mu bigaragara mushuti yacu biragaragara ko urababaye urimo uravirirana uyu mugore nta kibazo mwari mufitanye na gitoya kuko ndabona kiri gutera amabuye kimwe je twese nta na kimwe ahubwo twese yaduhaya amapiriyave ameze nk'umusazi mu mutwe urabyumva je wasanze nicaye afata intuzeye abararinte arabinteye ukundi mwo ndavirirana bigaragara ko abaturage bose bavuga ko uyu mugore ari umusazi nk'ubuyobozi bw'akagari ka Rwampara bwabikozeho ni ukuvuga yavuze yuko agiye kuzana akagari turarindira gitifu kwaza ntitwamubona gitifu kugeza ubu ngubu ntawe mwari mwabona gitondo ya kabiri ko ndeba ariko uyu muntu mwamujyanye kwa muganga ko ndeba ese umuntu uri bumufashe wo nuwe nta buyobozi bwari bwagera nta buyobozi na bumwe buraza kandi uri kureba atera amabuye abantu uramugore yasengereje abantu ahangaha intango ni umukire intango niwe ufite amazu menshi mbese yitwaza ko ari umukire muri iyi kare ni umukire wallahi kuyemo ijisho cyaranyabwo ngendirukanga n'inda yanjye ndabona uri depite
kuryama kuta nibuye turi kumwe ari turi kwa kaprusheta ahepfo arangije abamukubisibuye twitaranye ngo nitumuvire kugasima bahamagaje imodoka y'umutekano ariko kugezana n'uyu munsi none ahangaha aya masa ndabona itarahagera mwebwe niki muri gusaba leta turi gusaba leta umutekano ahangaha kira kigore bagitware bakijyane nago tugikeneye hano muri Rwampara nubwo afite inzanga ariko nago tumushaka bivuze ngo uko bwije nuko bukeye umutekano buriya muntu ni muke hari ni doyamenye n'ikirahure kiwe ngo kugira ngo ngabanyeronzo bazatware umugabo umubera mu nzu ariwe boss w'uyu nguyu umurangurira ngo abazabe ariwe batwara ariko yaburaniwe niyo mpamvu ari kwiyenza ku bantu yigize umusazanga akagira ngo aturushe ubukire yigize kavukire kandi twe nahagaze yuko ari twe kavukire zaje inanga bwa mbere njye banyuze hano mboni buye riri kuvugiriza kuko n'abantu benshi nabonaga hepfanga b'abaturanyi nabonye bose biruka bahunga ese umuyobozi w'umudugudu twabasha kumona byibuze ngo tuganire kuko aba hano ruguru dore hari n'undi umutekano uri hano hepfo reka tuganire n'inzego z'umutekano twumve icyo bavuga niwicare